Like the moon in the sky, girl, you light up my life. Nakindi nasabi manuretse kuko kumana iruhande rwanjye. Uhora wisekera, ntukababare ma. Let me fix you tonight. Let's love each other till the morning light. Let me put together all your broken pieces. I hear your heart talking, babe, I'm here to listen. Oh, I'm here to listen. Oh, you need umwanya ngwino mukunde ni wowe nari ntegereje, oh darling. Without you I'm a dead man. We're meant to be together now and forever, baby. Bang bang, this love is on fire, on fire, yeah. This love is on fire, yeah. Murikira inyenyeri zirusha kwaka, tuzimya amatara asigara urumuri utanga, yeah. Urumuri utanga, yeah. Maze ibe neza neza nibisendera umutima, girl, ntiwifate ubisangize. Ooh, let me put together all your broken pieces. I hear your heart talking, babe, I'm here to listen. Oh, I'm here to listen, yeah. Oh, you need umwanya ngwino mukunde ni wowe nari ntegereje, oh darling. Without you I'm a dead man. We're meant to be together now and forever, baby. Bang bang, this love is on fire, on fire, yeah. This love is on fire, yeah. Oh mama, lose yourself and then park hard. With you so I will give you extra, yeah. We'll go on and on and on and on, 'cause this love is on fire, yeah. This love is on fire, yeah. Nakureba nkibuka umunsi usezera papa, amagambo yambwiye atuza ndeberera umwana. Nakureba nkibuka mu maso ha mama adashaka kukurekura, atakana kanjye yo niba humure, kuko nasezeranye imbere y'Imana ko nzagukunda kurusha uko wikunda yo. Niba wibaza niba nzagukunda karamata, ntakizakundutira, uzahora uri my vale vale, vale valentine time, vale vale, vale valentine. Nzagukunda karamata, ntakizakundutira, uzahora uri my vale vale, vale valentine time, vale vale, vale valentine. Ndahize amatama yawe atazashoka amarira, nibinaba azabara ibyishimo. Oh na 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 na, yeah. Na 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 na, yeah. Ntugire ubwoba kukubabaza, oya. Iyo usetse umutima urantoroka, yeah. Kuva uyu munsi sezeranye imbere
imbere y'Imana ko nzagukunda kurusha uko wikunda yo. Niba wibaza niba nzagukunda karamata ntakizakundutira uzaho. Uyu ni umunsi mwiza w'abavandimwe bacu bifuje kurushinga, tubasabiye umugisha. Data mwiza wo mw'ijuru, nk'uko kera washyingiye Adamu na Eva, ngwino uyobore ubukwe, umugisha aba bombi n'amahoro adashira. Bazabyare bazaheke bayobowe n'umwuka wawe. Rukomeze gukura amanywa nijoro, niyo mpano tubasabiye. Mufatanye byose, musangire byose, murajye musenga, natwe tuzabazirikana umugisha. Mu muryango wacu rero dufite umwihariko ariko dutoza n'abandi. Turagushimira waturindiye n'abashyitsi bakatugiriye mu rugo, kubw'iyo neza tugiriye. Turushijeho kujya gushimira ko ibisigaye byose biyobora ibiganiro, ingendo, ibikorwa byose bikorwa nawe. Tugushimira byose bitunganye neza nk'uko wabitwemereye mu ntangiriro. Urakoze Yesu. Ati ku izina ry'Umwana w'Umutagatifu. Ariko umuryango wacu uzi mu gitaramo nk'uko mubizi ko u Rwanda twizihiza ibitaramo bigera kuri 4, ariko igitaramo cy'umuryango aricyo dusanzemo, akaba igitaramo cy'imisozi Hiranindi, akaba igitaramo by'Arugamba na Mvarugamba, akazana igitaramo cy'umuganura duhuriramo hamwe nk'Abanyarwanda. Rero dusanze mu gitaramo cy'umuryango, ariko ngewe iyo ngiye kwivuga nivuga mu njyana zose. Niyo mpamvu ngiye kubasaba rero kugira ngo tubanze tubakirane ubwuzu bwinshi. Niyo mpamvu hano tugira abahanzi tukagira n'itorero, ariko ngewe abahanzi banjye ni 12. Abo bahanzi 12 bagiye kuturirimbira indirimbo 12. Muze kunkundira mwumve neza, kuko ariko barakoresha igihe kitari gitoya, barakoresha iminota nka 45. Jogino mwana munda wanyuze umutima
muri abahanga kuri amashyi ngo nayo mama kwaribira maze rero datubyara umubyeyi Shema n'ubu mwambonye ahangaha ni intore muzi nyuma ariko dufite iyo turangaje imbere yo ku mukondo umubyeyi Shema yaje maze twakirire abashyitsi bacu ku rwego rw'umuryango. Urakoze cyane. Karaba muraho Gatsibo muraho za Remera turaho turakomeye kandi turashima Imana. muri amahoro Dufite impagarike kandi dufite ubugingo. muri n'amahoro Dufite amahoro. uruzuba nabonye kiramuruzi rwageze iwanyu. Izuba ni rusange nimwe ya Rwamagana murasohoka ntabwo dusuhuka. Icyo gihe ntabwo cyari cyagera Rurema. murabiteganya Rurema batureberera amanywa n'ijoro. Mu Rwanda nta muntu agisohoka mu Rwanda. nibyo Niko bimeze. ariko muragisha Ntabwo tugisha ahubwo turagishisha wenda. muragesheje turageza ni byiza ubwo mwabogeje ibigega n'imitiba ubwo imiti iratuje noneho twaganira. Murakoze cyane. maze rero noneho wakwigira ijuru agatari Wajya twasohoje ukagenda utabishaka. njye nari nigeze ko uza ntiyabazi nta Bazi nawe itandukanye ruzizi ndamuzi ariko atandukanye cyane gatera kwitanga we ruzizi ariko reka tubisabura nyamwumva mu mateka ariko ariko ni kurusha iminsi bagatera n'iki gihe bakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza. rero bose cyane abasilamu Iyo babaye basiramu rero abitwa ba Budara kandi igihe bitwa Gasitazi babuta n'abasuleyimani n'abasuleyimani n'ababuduratifu n'abandi nk'abagabo barakomeye ariko iyo ntabwo rero kwikuraho gukoma ndabona byakomeye abatari bake ariko abenzi bawe kureba oya abenzi sote nta mwenzi wanjye hano ntawe abenzi bawe nawe abase babaki abo ngabo basaba ntabahereza icyiciro kimwe cy'abasiritsi n'abanyagikari hanze Shema ndabona mumarishije inyota ntacyo hari umugabo umwe wigeze gutembera avuye mu Nduga bamuhaye umukozo nk'uyu umuti amabengeza aravuga ati reka mbanze numve ashyize ku munwa baramubwira ati abatwari bo mu Nduga aho kumvisha amatwi mwumvisha umunwa ngewe numvishije iyo wumvishije igisebe bikabyara uyu mwenge niwo rero niyo ngingo y'inyemerwa binyuze abanyumva naho washyira mu byicaro byawe reka nsaba aho twagendanye babanze babamira amashyi bakayegere rwose kandi bajya bakomera ati mwana wanjye burya amaboko atareshya ntaramukanya ariko areshya aramukanya. Abanganya amashyo bararagirana, abanganya ibigega barasangira, abanganya imbwa barahindana, ariko n'abanganya barahabiriza. Niyo mpamvu rero datavuze ngo barazituye ahasigaye mu
wese uri hano wageze ahangaha bameze icyo kunywa bagakora bidufashe nanjye muza kwishura n'icyaga kuri wacu twebwe rwose byose turabyujuje.
n'itorero ry'umuryango turabatariye maze reka rero dukomeze ibiganiro ntabwo ko mwasanze mu gitaramo cy'umuryango niyo mpamvu mwaje mwisanga reka nsabe rero umubyeyi Gatera kugira ngo afate umwanya maze atubwire uko urugendo rwagiye. nagira ngo tubikuye ku mutima umuryango mugari wa Kagimba Aloys ndagendanye nawo babanze baneza amashyi dushimire intore za Shema uburyo zidususurukije ndetse n'uburyo umuryango Shema bereye umuyobozi ukomeje kutwakira. murakoze muzehe Shema nk'uko twigeze kubikomozaho izi ntore ngaragiye zavuye Gatsibo k'imitsama, Gatsibo k'imitoma, Gatsibo k'imitsima, turahinga tukeza, dufite ubuki, dufite inkangaza. niyo mpamvu rero muri aka kanya nagira ngo mbasabe mwatwakire neza kugira ngo mbasabe mwigire imbere kugira ngo nabazaniye ituro ndetse mwagihuje n'icy'umuganura kandi abanyarwanda baciye umugani ngo biryoha bisangiye. reka rero iri turo turibashyikirize. iri ni ituro n'ubuki bw'iwacu i Gatsibo nk'uko nabivuze uyu ni umutsama. uyu ni umutsama i Gatsibo binanditseho reba aho ukoze nanditseho 0%. buriya rero ikintu gipima 0%, kugipima biba bigoye, ntabwo kiremereye. buriya baba barabonye igipimo kiri hejuru cyane. igipimo kiba kiri hejuru y'ijana, bakamanura bakageza bakavuga bati buriya biri hasi ya 0 n'ibiri hejuru y'ijana bikajya aho ngaho cyane rwose. ntabwo nakwanga ituro mpaye, ndagira ngo ahubwo nsabe umuryango wanjye hano wose, umuryango w'umusaza Hakizimana Joseph wo kumpera amashyi n'impundu. ikindi nshakira nisubire mu byicaro. ntabwo hari abaturanyi hano hepfo bajya bavuga ngo umugabo iyo afite igitekerezo cyangwa iyo afite ikibazo, bariya abaturage bo hepfo hariya bavuga ko bakicarira, ariko twebwe abanyarwanda dufite igitekerezo turagihagurukira. niyo mpamvu wenda ntimugira ngo nabateye impagarara. oya nta mpagarara urisanga muri uru rugo. murakoze cyane, reka sawa twagendanye bakomera amashyi. mu by'ukuri rero ahubwo mpagarara umbwire cyangwa nicara ndumva. reka naje nikwije reka banzanire irindi turo. ntabwo ari itora n'inzoga yo kuvugiramo ijambo. nabonye ufite abantu bazi gukura urukoma, nagira ngo none se hanze tunayireba ariko nanze kubivuga. ni mirongo urwenda nanze kubivuga ariko
iyi turayisogongera. Iyi tugiye kuyisogongera rero tunayiganire wenda nibwo buri muntu yanayimenya yumvise neza. reka kugira ngo urambwira n'ikindi gitekerezo ubwo bibe umunsi irahiye ya nzoga yawe iratomboka. ntabwo ari ugutomboka, igiye kuba mutoka mwaranzanira inzoga itomboka. ntabwo ari ugutomboka, babyita kubira. rero kubira bikagira nk'amasasu. kuko hari abajya banyurira banyuze za kamera buri gihe wasanga ariyo mpamvu. soma wumve ngo ndaseka. umva iyi nzoga ni ubwa mbere nyiyoye ariko ntacyo bigaye. reka rero kugira ngo murakoze rwose. ababyeyi barakoze mubamena amashyi cyane. arakoze cyane umusaza Shema kuba atwemereye ko muri iki gitaramo cy'izi ntore twakomeza tugataramana, ndetse atwemerera ko n'igitekerezo cyangwa abantu iyo barenze umwe umuryango ungana gutya mugari, iyo wafashe ishyimbo ukarenga udusozi turenga 5, burya akenshi na kenshi ufite ikintu kiwugenza. Mu by'ukuri rero muzehe Shema, ngira ngo Gatsibo na Kirehe ni uturere turi mu ntara yacu imwe y'uburasirazuba bwaryo. yashize nigeze kuza mu muryango wa Hakizimana, ndi umuvugizi w'umuryango wa Kagimba Royce, n'ubu ariho mvugira muri uyu mwanya. icyo gihe ntabwo ari kumwe n'imfura zingana nk'uko mungana. rero twaje kubagezaho cy'uko umuhungu wacu yakunze arabenguka, abakobwa bo mu muryango wanyu Imana ibihari. nagira ngo rwose nanongere nsabe abo twagendanye kubera iyo mpamvu ko bakongera bakageza amashyi tukabashimira. bavuganye mumpa irembo ryinjiye inka rigasohoka umugeni, ndetse nsiga kizeho n'ikimenyetso cy'urukundo. inka z'ifatarembo nsiga zitanze. twemeranya ko mu mpeshyi ahagana muri iyi minsi y'umuganura nzagaruka tugacukura ikivi aho twari tukigejeje. mu by'ukuri rero urugendo rutugenzanye n'izi mfura turi kumwe ni urwo ngurwo, kandi Imana ibambere umugisha kuba mwemeye ko twasubukura. murakoze. uvuga ibintu bikomeye n'uruti tubiganira, ariko na mbere ya byose kabonye baguhaye amashyi bakakwima impundu, nanjye wari wanshoboye. ni byiza, ariko murabivuga imburagihe naragutuye
nituye nguze mu gitaramo cy'umuryango aho dusoza umuganura tugatangira kwitegura undi. Urabizi ko umuganura tuwusozanya amasaka tukawutangira n'injishi tukawusingira na kavure k'indembere. None uraje muri icyo gitaramo nsanzwe nkuzi ubundi ko uko nguheruka burya ibintu birahinduka reka uko nguheruka wari umugabo wisaga n'usanze ibyo usanze none ni ukuri amatsiko byakugendekeye biti n'abagabo mwagendanye hano bakabara no kurya urwara bati nyaboneka kuri mu wihuta nta yindi y'abazina wawe niko gateye karame byakugendekeye biti. Urakoze cyane umusaza Shema, nta kundi byagenze ni ikibatsi cy'urukundo. Ikibatsi cy'urukundo rero gituma wihuta ukihuta ariko wihuta mu rukundo. Wihuta n'uwabuze uri guhuta. Iyo wihuta mu rukundo kereka wihuta mu bindi ariko wihuta mu rukundo bijyana n'igihe. Harya ngo yihuse byagenze gute gatera? Iyo niyo nanjye ndigatera nyine. Iyo niyo nawe ntabwo ndiyo. none se none imfura ndi imfura neza kukivuga ngo ntabwo ari ibyo. iyo rero iyo bivuga ibintu byinshi. Yego njyewe ndi umuntu w'imfura. yaba ari imfura y'umuntu. hari imfura y'umuntu kandi ni umuntu w'imfura. ngaho inandukanyiriza. imfura y'umuntu ni umuntu wabyaye bwa mbere. ni umwana w'uburezi. umwana w'uburezi. naho umuntu w'imfura ni umuntu umeze nk'agatera ufite imico myiza. imico myiza n'iyagatera. n'iyagatera ndetse n'iya shehe. akoze ko imico yawe n'iyanjye byose ni imwe rwose. niyo mpamvu usaba ko twagenda nyuma bakomera amashyi nawe uri none se gatera rero karame. reka duhe ibintu umurongo kugira ngo n'urongo izataha y'umurongo zirarongo utari urabizi siko bimeze. none urambwira uti na n'ubu nturansaba imbabazi ko wihuse. ubu koko turi kutuvundira ngo niko nsigaye meze ngo iyo mfite urukundo nakwinjira no mu buriri bwawe n'abajije. Mubyeyi si muraho? muraho. Muramahoro? turi amahoro turi n'amahoro. wanyemerera se nkaza akabaza akakugombyana ko nabonye iminsi ibaye myinshi nanjye nari kukumbuye hanyuma nkagira nta kibazo ariko abandi basobanurije icyo mvuga ko uri umubyeyi gatera. usimbuye gatera cyangwa uramwunganira? senda kumusibura ahubwo kuko twagendanye kandi tukagendana neza tugiye mu muryango muzima ndakomeza mfatanye nawe ariko numvaga nishimye nta bantu muri muryango navuze. ariko bamuhabwa ntabona ko abagabo baragurutse. urabona amahoro twaherukaga kire muri 2007 cyane rwose nabibonye abandi bakabona nanjye bagiye ariko twaherukaga kire muri 2007 numvaga rero ugomba kuza gusuhuza. maze rero umubyeyi kugira ngo yatinye
ikinyamu cyawe yagendanye nabo ntacyo bambwira n'icyo nkundira nabonye mu mpapuro za mukanango baganira nkundira buriya nabyumvise umva shaka umva unsabire umugisha kwa gatera umugore w'ibiti bose nyaboneka shema mbere umugisha umwana namwe mu ndebe umugabo ntabwo nza kumushobora mbere umugisha umwana arana nawe gufata bakisubiza mbere umugisha umwana iyo ufite impano ushaka kugira impamba wagiye yihanisha mbere umugisha umwana mu mbere umugisha oya ubona nuko maze rero nabyumvise nibyo mwavuze kuti umubyeyi yabaye nk'uwavangiye muri gahunda ariko umubyeyi yababwiye ko yari afite igishyika n'igihunga cy'urukundo navuye kuri zeru ngeze kuri 12 babambera amashyi iriya zeru iriya zeru rero iriya zeru umubyeyi niyo yishaga atari bagatsinda iriya zeru rero buriya byavugaga ngo bizira inenge ni zeru maze rero ubwo rwose ikiru cy'uko umubyeyi yahise ashoza mu muryango harimo akavuga irimubana mu bundi cyakiriye mu izina ry'umuryango hanyuma umubyeyi mumurebere kuri gahunda neza mwari mwateguye mufatanyije n'umuhungu wanyu Rudasingwa Rwagasagara maze nimubona tugiye kuvuga ririya jambo umubyeyi ashoze maze rero muraho namwe ababyeyi muraho muramahoro muraho namwe ababyeyi ntabwo tubasuzugura n'ukuri w'umuryango wacu n'uwahindutse wubaha uwanyu ikintu cy'umubyeyi ucyakire kandi nta cyakiro gihari ukiraho hari umwarimu yabajije umwana ati ikinyuranyo cya ruswa ni iki umwana aratekereza ati rwose si rudaswa ndagira ngo rero bitaza kwitwa ruswa ndabyumva yisegura n'amanota yiyongereye mumumira amashyi amanota yacu azamutse kandi uragaga Imana ariko iyi nzoga Gatera uzaniye ni iya Rwanzaki iyi nzoga rero ni yuko mu izina ry'umuryango twaje twahagarariye twaje kubera igishyika twari dufite cyo kugira ngo tumenye niba ari ruswa cyangwa ruswa cyangwa ikindi kintu iyi nzoga niyo kugira ngo dusabe imbabazi yuko twinjiriye muri gahunda mutaraguha uburenganzira bwo kuvuga iri tubanda murakoze cyane mumwongerera amashyi ndi kumwe n'umusaza Nshimiyimana w'amfura we Gatera byinjiriye mu muryango utariwo aninjira na zeru none ndabona hari umuca mu byana akamuga mu ntege yasaga nk'aho arimo kumucira inzira iyi nzira tuyemere duhagarike ibyo twarimo tumubanze tumureke abanze cyangwa se tumushwishurize ngira inama ishema Gatera ni imfura yazanye ubwuzu azana urukundo ariko azana n'amashyushyu yatogoye nakunze ko wahise umwereka yuko ari gahunda nini twari dufite murumuna we yabyumvise kubiciye ikiro turabishimye nkaba numva ari ubutumire twabahaye ababyitabiriye ibyo twari dufite ku murongo w'ibyumba turabikomeza ariko n'ijambo ryabo naryo Gatera yari aritangiye twari dutangiye kuryumva bisa n'ibirogoye ibyacu
aho kugira ngo dusubire mu byacu twongere kumuha umwanya, numvaga umuryango wibundiye twamureka agakomerezaho, noneho ibyo twabisoza tugakomeza n'ibyacu. Uriya rero Gatera uretse n'inama n'imboro turazumva, dusanzwe tugukunda, nawe wazanye urukundo ruje gufundura urusanzwe kandi ngo rurupfundike. Naho rero sinkubwira ngo nyereke impfundiko, ntabwo wamfuriye umucaca, ubwo uri imfura, izindi mfura zikaba zikwemereye, noneho wahaguruka ugasaba. Twagendanye ampera umuryango Shema ahagarariye amashyi menshi n'inkumi. Nongeye kandi nanone nshimire murumuna wanjye uyu. Hari umugabo umwe wavuze ngo kwibyara bitera ababyeyi neza, rero nanjye bihise binteye neza kuba naribyaye. Nubwo hari abajya bavuga ngo abantu bashobora gusa mu irugu, ariko njye turasa hose. Mumumbere amashyi nawe. Nagira ngo n'abantu mwe gusaba no gusaba, ariko njye nakorohereje nuko urimo kunanira gusa, ariko biroroshye. Komeza yorohereza. Reka tumere nk'abafungwa nubwo tutari bo. Abafungwa batwerere, ariko umufungwa ntajya yirukanwa. Uribuka impamvu? Umuco nyarwanda. ubundi umuco nyarwanda gufumba ni umuco. Nta mugore ufatwa nk'umufumba, aho ageze hose aba yisanga. Murakoze cyane. Yaba ahetse yaba adahetse. N'umugabo ntavumba inzoga, avumba ijambo rizivugiweho, kandi bajya kuvuga yanyoye bamwirukana gusa. Ntabwo rero izo wampaye zirahagije, ntabwo ndi mu gushaka kumaraho inzoga. Murakoze cyane. Komereza. Murakoze cyane. Ariko n'uzizana ndazakira. N'abantu mwamfashe tugashimira. Ngira ngo umusaza Shema arakoze kuba twemereye mu izina ry'umuryango wa Kagimba kugira ngo ikivi twari twatangiye tucyuse. Mu by'ukuri nk'uko nari nabivuze mu mwanya watambutse, naje mu muryango wa Kizimana Joseph ndi kumwe n'abantu bake batangana n'uyu muryango nagendanye. Naje rero kandi Gatera karame amaherezo ndaza dukinane kuko ndumva ari byo bisigaye. Ibyo ni wowe wabimbwiye? nabivuze. Ese wariye amagambo turavuga. Murakoze cyane. Mbwira ahubwo mu by'ukuri ndi Gatera, ndasabira Gatera. naje kubasaba rwose umugeni. Irembo mwararimuhaye, ndagira ngo mutwemerere mudukoshe. Nimba nzagashobora simbizi. Urihuta urenze ikibazo gashobora. Mbwira ahubwo reka mwereke. Reka mubwira ko nabigenza wumve niba wakurikiza. Nakubwira ngo rero wafura Shema, ndasaba umugeni witwa gutya, ndamusabira runaka runaka, sibyo? Barakoze cyane. Noneho karindira icyo mubwira. Nawe uraza uravuga uti genda asaba umugeni, wasanga ari n'umugore wanjye ushaka, warangiza utumwe ni mu nkoshe ndatoranya inyuma, gusa urumva byaza kuvamo. Shema uri imfura cyane
umukobwa twarebutse mu muryango wanyu ni Belize Kizimana, niwe nsabira, amusabira Robert Bashimiki. ni mu muhamashyi nubwo ndeba mwaza kuyamuha wenda isubirira no mu cyicaro rwose wicara ibi muvuga ahubwo nagira ngo mubaze karame waje ukirebuze kuri buhazi nsubiremo waje Kirehe uzi kuri buhazi naje Kirehe nzi ko ni buhazi. Ikibazo umbajije kiroroshye kandi ikibazo umbajije kirakomeye. ntabwo gikomeye. Impamvu cyoroshye ndayisobanura. Aho umuntu ajije igisabo ntabwo ateruye, kandi nk'uko nigeze kubivuga ikibazo cy'urukundo aho kikwerekeje ujyaho. Urukundo rero rwanjye rwazanye Kirehe mbizi neza ko ndi buhazi. Murakoze. si byose nicyo nashakaga gusa erega nawe urambora ndakubaza muri Gatera icyo kibazo mbajije ndabaza witwa nde icyo kibazo mbajije kirakomeye waje mu rugo rwanjye uzi kuri buhazi icyo kibazo mbajije kirakomeye ikiza kuba ni ikihe Gatera yanatangiye kubyitiranya n'aya mashyamba yawe usangamo none se ko waje muri uru rugo rwa Kizimana ubizi ukaba uje gusaba umugeni wabanje ukanyereka n'aba bakobwa batatu twashyingiye iwanyu ukareba n'umuryango ukabanza ukabareba umubyimba ukareba niba n'inkovu bajyanye mwaziyongereye wenda tugahera n'icyo musabye kirakomeye se wapfura Oya ntabwo gikomeye. urakoze Tubajije uriya hari na Mukagasana baherutse kudushyingira na Zihinjishi, urebe bose twabafashe neza. yamaye ngani n'utumwa winjisha se koko Tegereza rero. murakomeye murakomeye muganje murakomeye mwabonye abana bacu ese abuze Gatera bikomereza baze bicarane n'abandi babasha urukumbuzi cyangwa hari ikindi ngendo hari ibyo bari badutunganya mu gikari rero bose mukanye n'urugo rwose n'inzu ko n'abakunze se ntabwo babasubije waje wanjye tugira n'igikari nzabahereza bazaze babasure icyumweru gitaha. Icyumweru gitaha bazabasura. murakoze. Murakoze nawe kunyemerera ko baba bagira ibyo ngaho mwisubirira yasize njya kubaha ikizamini gikomeye ngo mwiyicarire ujye kwiyicarira usaba ngo wibanze hasi hanyuma uhisange nakubwiye ko umugeni gusaba ahari ahubwo niba nkundiye nagira ngo mbe ijambo umuryango mundebere Gatera nakubwiye ngo birashoboka ko babonye bikoreye ibibindi hakaba n'abashaka kubyihisha inyuma cyangwa bakaza kwakira abikorezi bawe tugira twumve icyo umuryango mugari uvuga tutaza kugira uwo tubingitiranya agifite igihe
ibyo binyemereye rega naje gusaba kandi gusaba no gusaba ndabyemeye. urakoze cyane. Mfata reka dusabe niba ba nyirasenge bafata umwanya nabo batubwire uko babyumva. umwanya ni uwawe. cyane umukobwa wacu twaramubyaye turamurera arakura, maze gukura ntabwo twamugumana, ahubwo nawe yaje kureba icyo twamurushije. hari ubwo ugeze muri ba nyirasenge ntaho muri buvuge ubwo uhita usubira hariya bababwira barapiye abantu barasaba bagasanga none ariko reka twumve n'icyo umusaza Nshimiyimana abivugaho. ni ukunganira nyirasenge gusa sinzi niba ari ukumwunganira ariko nagira ngo mbanze mbaze gatera Kamiri hirya ngaho muri kumwe turi kumwe. Ewe Shema, niba Kamiri bari kumwe bikwiye kuba muhaniko. Uyu muryango ni imfura mu minsi ishize inzu yanjye yarakubutse mu batabaye yarimo mu bampaye ubufasha bufatika yarimo. niba rero muri kumwe nagira ngo ahubwo mubashimire umuryango n'imfura. Gatera nabona useruka utabarije kandi wizeye uri bubone meze nk'uwateye aho watase rwose. na Kamiri n'ucitse akarozi k'impunzi ntabwo ari wa wundi ujya ukora ibintu byo mu gishanga. Zakana bari nabo Kamiri akora ibiki nibyo ntabwo uwo nguwo. maze rero reka ibyo nivuge n'igejuru mu izina ry'umuryango mugari wa Yozefu Hakizimana, umugeni waje udusaba turamukwemereye. murakoze cyane muzehe Shema, rwose mumbabarire mwongere mumpe n'ayandi muyongere mwongere mu gushimira umuryango wa Yozefu. murakoze cyane kandi gushima ni umuco. tubashyikirize ishimwe. amanota yageze kuri 48. uyu mugabo araza kwimuka amaherezo ariko buri gihe ntabwo koko urinda bigora kugira ngo ugere ku byo ushobora gukora byihuse. maze rero ubwo tubaye ishimwe tukwemerera umugeni ushatse wanasezera ugataha. murakoze muzehe Shema. hari igihe ibyishimo burya ari ikintu gikomeye cyane, kandi iyo biri ku mutima bigaseseka no ku muntu akabivuga. rero munyemereye umugeni ntawo
ndanashimiye ariko umuco nyarwanda cyangwa umuco wacu w'abanyarwanda uko bidutegeka nagira ngo mudukoshe murakoze. umugabo ntabwo arimo asasira ijambo ry'ukuntu buziturwa, arimo aravuga ati mudukoshe kandi ije mu muco. none se Gatare ntabwo wanyeretse baramukanjije kanyereka ba nyina w'Inyange n'abandi banyura kubera uko wabigenza ubushize. abivuze neza, bereka bazana impano. Rero ni ukuvuga ko izo nsanze nywa, izo dusanzwe dukwa kwa Shema turazizi, rero turazifite zirahari. Karame navuga gusigaye kubakana babihakana ariko harimo reka tugukoshe nta mukobwa ukoshwa nk'undi niyo waba ari impanga kosha Gatare. Gatare karame kuko usanzwe uza gusaba umuryango wacu tukagukosha ukadukwera, kandi nk'uko umusaza Shema bivuze nta mukobwa ukoshwa nk'undi, ariko kuko umuryango wacu dukosha umukobwa ntabwo tuwugurisha, turagukosha inyana nziza umunani. Urazifite cyangwa turagusabuye? Izo zonyine inka zirahari, mama ubangamiye rwose. Karame ntabwo rwose turi bujye kukurushya ngo turakwizeye, turabizi ko tugukunda. nagira ngo nkundire uze uri mu kuza mbaze umuryango mugari wa Yozefu Hakizimana. yemwe abacu, ese izo nyana umunani Gatare twemereye murazera? ndabona abari bari bafite ingingimira n'abafunze n'ubitero, maze rero bamfura we nagira noneho mubwire mu izina ry'umuryango wacu wose, abari hano n'abadahari, umugeni waje usaba turamuguhaye. amashyi menshi cyane ababyeyi ikiganiro cyiza bagiranye. Yego
umwe mu basore bawe barambuye sasura ya buri munsi mwazi murakoze musaza Shema. Ntabwo twagendanye ariko ndamutumaho mubereke, ntabwo itumanaho ryarabyoroheje, ntabwo najyaga kuzana umwana ngo yumve uko abasaza baganira. nta kibazo cyumva nuko mugeze aha gusa. Murakoze cyane. Reka nze numero muzane tumuramutse. amenyekeye umusaza ndabona bose bari ateye intambwe ebyiri agira imbere. Amashuri ya Robert maze tambuka usuhuze bagenzi. Amashyamba wabereyutse Belize akaba ari umunsi kugira ngo babyemeze imbere y'umuryango. Ni umusore w'izigira arakoze cyane. Subira hariya gatoya Beros ihangane gatoya mukitananga maze ntangira nanjye niba igikaka gikora iminwe. Beros mushyire ikiko hasi. Muranzuza gushyira intwaro zabo hasi bamwe bagasubiza cyane. Dufite intambwe rero Robert yigirije kugaranya wa mbere mubwire ngo jya kwicara hariya uzajya umutunga inshyimbo yabwiye ngo mwereka ajya kwicara mu myumbati. mahita agaragaza mu rwaba bakore bamwe bakore maze icaze n'umwari wawe nawe wejya mahini amatwe cyane. hari umuhungu wise Rubereti ngira ngo yose nawe abona ntabwo yishimiye nk'uko nishimiye kubera ko ibyo twaganiriye yari ahari. Ashimishijwe gakeya na biriya byicaro yicayemo. Uriya musirikare umutwaje intwaro yareba ibumoso urubavu rukabura. Mu by'ukuri rero nagira ngo mutwemerere kugira ngo yo gukomeza kurwara urukero, kugira ngo yo gukomeza kureba iburyo umusirikare we ahange n'amaso ibumoso ari naho ajishe igisabo. Murakoze cyane. none umusabye igeze agiye bikakungora. Navugaga ko na Belize yaza ariko se koko tugasohoza natwe ndabikuberereje.
araberewe dore umugeni mwiza tumusanganira araberewe dore inyamibwa mu bakobwa yambaye urugori aragiye umukobwa agira amata we aradusize aragiye yasineye igitego araberewe dore umugeni mwiza tumusanganira araberewe dore inyamibwa mu bakobwa yambaye urugori uzamwereke ko watobukana tozwa n'ibindi aza kugabira inka z'iwabo zose araberewe dore umugeni mwiza tumusanganira araberewe dore inyamibwa mu bakobwa n'abanyamubirizi yaje shagawe maze asabe data cemanyisho maze adukurikiza izo gahunda atwakira cyane hano bose bacisha n'ijisho baranganya amaso hanyuma usanga akaboko ako bashije basuhuza kuramutsa urabona ari imbaga yabaye urucaca bose urabazi ni ba so ni ba so wanyu ni ba nyoko ni ba nyoko wanyu ni ba nyoko ni ba nyogosenge abandi ni ababyeyi bakuriye mu biganza ndetse we urabona n'abaturage neza aho bagenda ugasanga bahishije nabo bicara nk'uwo bari bahishije aba rero haje umugabo ugenda twagateje w'imfura cyane hanyuma aza kudusaba kandi ubwo ubona bazongera bagiye gukanura ni inzoga zavuye kuri zero zikagera kuri 42.8 kugira twazinyoye rero ntabwo turi buzigarure n'inka wakoye bakuyemo 8 usubire igitangaza 8 zose ndabizi kugira amaso mazima garuka hano abasore bari hariya harimo umunsi urabazi bose cyangwa buri munsi zo mu gashaka ubwenge bimeze nk'aho rode ungana n'isubizaho gatere ngwino hano ntiwabwira ko mwana wanjye yambwira ati inzu umwe kandi yitwa gatere maze igihe kizagera tubakwirike umugore afite umugore ariko bose ni umuryango ukunda bagirika gatera rero yagusigiye umwana ndishimira ko mfite n'ikibika reka rero ko nakwikuza amanota yawe murakoze cyane reka mbanze nsaba umuryango wanjye ushimire n'akinguzi akiri umukazana bravo heza gusa bravo gira umugabo
murakoze cyane rero yaza kubakamara kumwize shema twajyaga kongera tugatanga urundi rubanza kandi inzego zibishinzwe ndabona ntabwo yakuzicikira hano rero kuko shema bihugiye muzi ko muri bariya bahungu umwe nanjye rero naje ndi umuvugizi we ibindi ni ibya yose imana irabaha umugisha nzagukunda ibihe bidashira n'umugisha kukugira amahoro ubuzima ndabufite ngufite Imana yatanze ryacu twembi inshuti n'imiryango badushimiye iyi ntambwe kuko iyo yasezeranye irasohoza turayiragije yo mwiza we yuzwe n'urukundo rwawe yaruta konda gukunda n'ayandi magambo yavuga urwo ngukunda n'ayindi misango yavuga urwo nzagukunda iyo ndagukunda ibihe bidashira iyo nzagukunda ibihe bidashira ndagukunda ibihe bidashira iyo nzagukunda ibihe bidashira Come to me
gutungurwa ku buryo bukomeye n'ubwiza wifitiye. Nacitse intege kuko abaguhururira ari uruhuri, bose bakaza bagana aho uri. Byaratonze mburaho mpera ngo nkubwire ijambo. Nsanze umubyeyi wampaye byinshi, mama wambyaye nzakwitura iki, ko wanikundiye nkiri muto. Chingoni zamba mubyeyi we, ko wamenereje impuhwe nyinshi, mama wambyaye nzakwitura iki, uri umubyeyi ukwiye impundu. Sanzu umubyeyi anihoreze, ko nakubereye mfura mbi. Nkiri mu rujijo ubu uraje uti ndagukunda. Kuva uwo mwanya nafashe icyemezo cyo kukwimariramo no kugukunda kugeza ku ndunduro. Erega ni wowe gusa nzakunda kugeza ku ndunduro. Mu mutima wanjye uzahora uba mbere kugeza ku ndunduro. Yaba ubabaye cyangwa unezerewe ndahari kugeza ku ndunduro. Oh yeah, nzagukunda kugeza ku ndunduro. Kunesha hano kwanyu rukundo ruratsinze, uno munsi ni uwanyu tubahaye impundu. Kunesha hano kwanyu rukundo ruratsinze, uno munsi ni uwanyu tubahaye impundu. Umvise nzogera umva waje indirimbo, iteraniro ryose amaso bayahanze mwebwe babiri, abakomeye aboroheje, abasore abasaza hamwe, batanze igihe kugira ngo baze guhamya ino nsinzi bavuga bati kunesha hano kwanyu rukundo ruratsinze, uno munsi ni uwanyu tubahaye impundu. Kunesha hano kwanyu rukundo ruratsinze, uno munsi ni uwanyu tubahaye impundu.
wese aramwenyura, abavandimwe n'inshuti babifurije urugo ruhire, ababyeyi barishimye babifurije amahoro, muzabyare muzaheke Uwiteka abarebe neza. Kunesha hano kwanyu rukundo ruratsinze, uno munsi ni uwanyu tubahaye impundu. Kunesha hano kwanyu rukundo ruratsinze, uno munsi ni uwanyu tubahaye impundu. Impande z'imihanda bamwe bahagarika akazi kabo